imbaraga, imbaraga, ziki zingwara zananiranye izo zirari. Haleluya! Turakomeje kandi ntituzatezuka kwamamaza Kristo. Ntucikwe n'ikiganiro mugezweho n'itorero ry'impinduka muri Kristo, Impact for Christ Ministries. Nshuti zanje, nongeye kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo no mu izina ry'umukuru w'itorero ryacu papa wacu Prophet Philip Banda, umukuru w'itorero rya Impact for Christ Ministries. Uwo muri kuvugana uyu munsi ni Pastor Elias Bizuru, aba ndi professor muri kaminuza. Uyu munsi ijambo Imana yampaye kugira ngo tuvugane ni ijambo rivuga ngo hinduka ube umutsinzi. Mu cyongereza ni ijambo rivuga ngo become a winner. Birashoboka kuba umutsinzi, birashoboka gutsinda buri munsi mu buzima bwawe. Muri iyi si huzuyemo abantu batsindwa bakabyemera, ndetse n'abari mu nzira nziza ugasanga bayivuyemo, bacitse intege basubiye inyuma. Ariko ntureba abo bantu, wewe urebe icyo Imana yagushyize mu mutima wawe, ukomeze urugendo uzaba umutsinzi. Iyi si yuzuyemo ibintu biturwanya, iyi si yuzuyemo ibigeragezo, iyi si yuzuyemo ibyo twakwita mu cyongereza ngo challenges. Ariko izo challenges zose nizo kudukuza, nizo kutuzamura, ibyo bibazo byose nibidufasha kugira ngo tuve ku rwego rwo hasi tugere ku rwego rwo hejuru. Iyo uhuye n'ikibazo urabigenza ute? Uravuga uti ese ndashoboye cyangwa ntabwo nshoboye? Iyo uri umutsinzi rero uravuga uti ndashoboye. Mu cyongereza bavuga ngo yes I can. Urashoboye kandi ushobora kuba umutsinzi. Nutagira kumva ko ushoboye, ntabwo uzinjira mu isezerano ryawe. Kugira winjire mu isezerano ryawe, ugomba mu bitekerezo byawe kumva ko ushoboye, ko ushoboye gutsinda. Ntube ntumugarikwe n'amateka, ntumugarikwe n'ibyo wumvise, ntumugarikwe n'ibyo abantu bavuga. Kuko abantu bashobora kukubwira bati ibi ntabyo ushoboye, ariko Imana ntabwo ari kubivuga. Ijambo ry'Imana siko rivuga, ntabwo rivuga ko udashoboye. Imana yakugishyize ngaha mu isi iguha n'ubushobozi bwose, iguha n'ibyo ukeneye byose kugira ushobore kugera mu isezerano ryawe. Ni ukuvuga rero yuko urashoboye, urashoboye kandi uri umutsinzi. Uri umutsinzi kuko byanditse mu ijambo ry'Imana. Imana yaduhaye ubushobozi bwo gutsinda. Ushobora gutsinda aho benshi batsinzwe, aho benshi batsinzwe ushobora gutsinda. Abantu baravuga ngo nta n'umwe wigeze ushobora ibi bintu mu muryango wawe. Abantu bashobora kuvuga ngo mu gihugu nta n'umwe wigeze ushobora ibi bintu. Ariko ninde yakubwiye yuko udashobora kuba uri uwa mbere wabibasha kandi wabishobora? Uri umutsinzi, ugomba kwibwira mu bitekerezo byawe yuko ushoboye. Igihe cya Nowa habaye imyuzure, umwuzure uraza uratwara abantu, abantu batangira gutaka. Ariko hari mu nkuge ubwato harimo abantu umunani. Muri abo munani yari Nowa, yari umugore wa Nowa, bari abahungu ba Nowa batatu n'abakazana be batatu, nibo bonyine babashije gukira ibyo byago. Bahuye n'ibyo bibazo mbere, ndetse bari kureremba hejuru y'amazi. Aha abandi bari gutaka ngo wewe Nowa twugururire, ngo twugururire Nowa, ngo twugururire, twugururire. Ariko Nowa akabasubiza ngo ntabwo ari jye nugaye, ngo Uwiteka ni we yugaye. Aha abandi bari guhura n'ibibazo, bari gutsindwa, ushobora kuba umutsinzi. Ushobora gutsinda ukareremba ku bibazo hejuru aho abandi bari kunyura mu bibazo. Uyu munsi nshuti yanjye uri kurumva iyi video, ndagushishikariza ngo uhindure ibitekerezo, kuko intsinzi ya mbere itangirira mu bitekerezo. Uhindure ibitekerezo, wumve ko ushoboye, wumve ko uri umutsinzi, wumve mu rwari ujye mu butwari. Hari igihe uvuga ngo ibi narabyakiriye, ubu burwayi narabwakiriye, ubu bukene narabwakiriye, ibi bibazo narabyakiriye. Ntabwo ugomba kubyakira, kuko
umutsinzi ushobora kubivamo ushobora no kubitsinda ndetse ukagera n'ahantu hejuru utashobora kwibaza ko wabasha kugera nshuti yanjye ushobora kuba umutsinzi kuko imbaraga mu ntege nke zawe niho imbaraga z'Imana zigaragariza imbaraga z'Imana zishobora byose kandi abizera bashobora byose Yesu ashimwe cyane ijambo ry'Imana riravuga ngo mu Baroma usomye mu Baroma 8:37 ngo ya ahubwo muri byo byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze turushishwaho kunesha n'uwadukunze muri byose ni ukuvuga kunesha haba harimo intambara nta wunesha atarwanye nta wutsinda atarwanye bivuze ngo intambara duhura nazo zose ntabwo tugomba kwemera ngo tuba gutsindwe tugomba kuba abatsinzi kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo muri byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze mu cyongereza babivuga neza ngo we are more than conquerors mu gifaransa bavuga ngo nous sommes plus que vainqueurs nous sommes plus que vainqueurs à travers Christ qui nous a aimés uri umutsinzi kuko gutsindishiriza ntabwo ari ni Yesu Kristo kandi Yesu ntatsindwa Yesu ni Imana Imana iri hejuru ya byose icyo ugomba kurwana nacyo ni ibitekerezo bipfuye bikubwira ngo ntacyo wabasha ngo ntacyo ushoboye niwumva ibyo bitekerezo bigarutse bikavugira mu bitekerezo byawe uzavuga iri jambo ry'Imana turi muri byose dushishwa kwaho kunesha na Yesu Kristo wankunze I'm more than a conqueror je suis plus que vainqueur à travers Christ qui m'a aimé ufite Yesu Kristo ntagomba gutsindwa ufite Yesu Kristo ntagomba guheranwa n'agahinda urufite Yesu Kristo ntagomba guheranwa n'ubukene urufite Yesu Kristo ntagomba guheranwa n'ibibazo biri ngaha mwisi ko Yesu ashoboye byose utsinda ubwoba bwose utsinda ugushidikanya kuko ubwoba niwagira ubwoba umenye ko budaturutse kuri Yesu Kristo niwe uvugwa bumenye ko buturutse kuri Satani niwe uvuga ushidikanya uvuga ko biturutse kuri Satani gutsinda kwawe kuri muri wowe nyine kuri mu bitekerezo byawe kiri mu myitwarire yawe ibyo bita yo attitude attitude ugira imbere y'ikibazo nituma aho uzagera handana ushobora kugera kure cyangwa hagufi bijyanye n'imitekerereze yawe uko utekereza your thinking tes pensées ibyiyumviro byawe nibyo bituma ugera aho ubasha kugera wireba ibyo wanyuzemo ushobora kubona waranyuzemo mu buzima bubi ukabona waratsinzwe warakubitize ariko igihe cyose ukiriho haracyari icyizere umenye yuko Imana itareba ibyo wanyuzemo kugira ngo ikugeze ku rwego rushyashya wibuke Rahabu Rahabu yari indaya ariko iyo ndaya Imana yayikoresheje ituma ariyo iba urukiza agakiza ku bantu bari Yeriko wibuke na Petero Petero yari umurobyi utize yari n'umuswa nde ariko Yesu yamugize urutare rubakiraho itorero rye abantu benshi mu ntege nke zacu niho imbaraga z'Imana zigaragariza nturebe intege nke zawe nturebe ngo umuryango wawe ngo nta n'umwe wigeze uzamuka ushobora kuba uwa mbere uzamutse ngo nta n'umwe wigeze ushobora ibi ngibi ushobora kubishobora kubera iki Yesu niwe uguha imbaraga niba warakiriye Yesu niba uri kumwe na Yesu byose birashoboka nturebe ngo ntabyo nakontrola ngo kuko ariko urebe yuko Imana muri kumwe kuko Imana iri hejuru ya byose ikontrola byose c'est le maître du temps des circonstances he is the master of time and seasons Imana ni izamura Imana ni ishyira hasi Imana niyo ikiza Imana niyo yica Imana ni ikontrola byose uri kumwe n'Imana byose ubasha kubikontrola you and God you are the majority wowe ni Imana muri majority nturebe ibyo abantu benshi bari kuvuga reba icyo Imana ivuga Imana iravuga iki mu buzima bwawe niwamenya icyo Imana ivuga niwamenya ijambo ry'Imana icyo rivuga uzamenya n'icyo gukora niba hari umusozi uri imbere yawe uhindure ibitekerezo utangire wumve yuko ushobora guhindura amateka umutsinzi ahindura amateka ntabwo ari amateka amuhindura umutsinzi ahindura amateka ntabwo ari amateka amuhindura umutsinzi ahindura situation ntabwo ari situation zimuhindura ube intwari ube umutsinzi nk'intwari ube umutsinzi ube intwari nka Karebu ube intwari nka Yosuwa ube intwari nka Danieli ube intwari nka Esteri ube intwari nka Hana ube intwari nka Paulo
niwa bintwari uzagera kure niwa hindura ibitekerezo ukumva byose ko bishoboye kandi ubishobozwa na Yesu Kristo uzagera aho Imana yaguteguriye abatsinzi niwo bazana impinduka ntabwo ari impinduka ari ntabwo ari impinduka zihindura abatsinzi abatsinzi bazana impinduka ari ntabwo ari impinduka zihindura abatsinzi ube intwari uhindure amateka uzane impinduka muri community yawe uzane impinduka mu muryango wawe uzane impinduka mu gihugu cyawe uzane impinduka mu bitekerezo uzane impinduka mu buzima bwawe ndetse ushobora no kuzana impinduka no ku isi yose ntabwo ugomba kwicara ngo utegereze insinzi kuko insinzi ni igutegereje ntabwo wakwicara ngo insinzi izaza ntabwo wakwicara aho ngaho ngo ibisubizo bizaza ugomba guhaguruka ukagira icyo ukoze ugomba guhaguruka mu kwizera ukagira icyo ukoze nk'uko Kalebu yahagurutse nk'uko Yosuwa yahagurutse nk'uko Danieli yahagurutse nk'uko Pawulo yahagurutse nk'uko Dawidi yahagurutse uhaguruka ugira icyo ukora aho ntuzabona insinzi yawe uhindure ibitekerezo byawe ukore iby'Imana yaguteguriye gukora ntacyo ukoze ntacyo Imana yahumugisha kuko Imana iravuga ngo nzahumugisha imirimo y'amaboko yawe ntacyo ukoze rero ntacyo Imana yahumugisha Imana ntabwo ikunda umunebwe Imana ikunda ukora Imana ikunda intwari Imana ikunda uzamuka intwari Imana ikunda umuntu udashidikanya umuntu utagira ubwoba umuntu w'intwari Imana iramufata akaboko ikamuyobora ikamuja imbere hari ibimenyetso bine bizakwereka inshuti yanjye yuko uri umutsinzi hari ibimenyetso bine bizakwereka yuko uri intwari ibyo byanditse muri Bibiliya ikimenyetso cya mbere abatsinzi babona amahirwe aho abandi babona ibibazo aho abandi babona ibibazo abatsinzi bahabona amahirwe ibyo turabisanga muri Samueli wa mbere ibice 12 ku murongo wa 23 ugeza kuri 27 n'igihe abafilisitiya bari bateye abayisirayeli bazana n'umuntu ukomeye witwa Goliyati abanyayisirayeli bagira ubwoba ni ku murongo wa 23 aravuga ngo akiganira nabo muri ako kanya ya ntwari y'umufilisitiya w'i Gati witwaga Goliyati asohoka mu ngabo z'abafilisitiya atangira kwiyamirira nk'uko asanzwe Dawidi arabyumva abisirayeli bose bamuramutswe bashya ubwoba baramuhunga abisirayeli baravuga bati aho mubona uriya mugabo uzamutse ni ukuri azanywe no gusuzugura abisirayeli umuntu uri bumwice umwami azamugororera ubutunzi bwinshi amushingira umukobwa we kandi azaha inzu ya se umudendezo muri Isirayeli maze Dawidi avugana n'abantu bamuhagaze iruhande ati uzica umufilisitiya agakuraho Isirayeli igitutsi bazamugororera bate mbese uwo mufilisitiya utakebwe usuzugura ingabo z'Imana ihoraho n'umuntu ki abantu baramusubiza bati uko niko bazagororera umuntu uzamwica ngo umuntu uzamwica ngo bazamugororera bate ngo bazamuha ubutunzi bwinshi umwami amushingira umukobwa we ngo kandi inzu ya se izagira umudendezo muri Isirayeli aho abandi bari ko babwira ubwoba babonye umufilisitiya abantu bari bagize ubwoba ingabo za Isirayeli zimwe zari ko zirahunga ndetse n'umwami Sawuli yari yagize ubwoba aho abandi bari ko bagira ubwoba Dawidi hoho yabibonyemo amahirwe y'ubutunzi yabibonyemo amahirwe yo kuba umukwe w'umwami yabibonyemo amahirwe yo kubona yuko umuryango we umuryango wa se inzu ya se yose ibonamo umudendezo aho abandi babona ibibazo iyo uri umutsinzi wowe uhabona ibisubizo iyo uri umutsinzi aho abantu babona ibibazo bikomeye wowe uhabona amahirwe nshuti yanjye ndagusengera uyu munsi ngo ube umutsinzi mu izina rya Yesu Kristo ngo ibitekerezo byawe bihinduke utangire kuba umutsinzi Dawidi yararebye abona abantu bagize ubwoba ariko we kubera yari umutsinzi yavuze ngo mbese uwo mufilisitiya utakebwe usuzugura ingabo z'Imana ihoraho ni umuntu ki ushobora gusuzugura ingabo z'Imana ihoraho ninde wagusuzugura niki kibazo cyahagarara imbere yawe ninde wakurwanya ngo agutsinde kuko uri ingabo y'Imana ihoraho
Dawidi yari umutsinzi kuko yatekereza uko abanyabwoba badatekereza. Yatekereza uko abashidikanya badatekereza. Ndetse Dawidi yari intwari ntabwo yabonye ibibazo ahubwo mu bibazo yabonamo ibisubizo. Nshuti yanjye, sinzi ikibazo kiri imbere yawe, ariko ndakubwira ngo muri icyo kibazo niho harimo igisubizo, muri icyo kibazo niho harimo amahirwe yawe. Ushobora kubona ari ikibazo kiri kukurya, kiri kukubabaza, kiri kukumerera nabi uyu munsi, ariko hariho amahirwe muri icyo kibazo. Ushobora kuva mu ntera wari urimo ukazamuka nk'uko Dawidi byabaye. Ikindi kimenyetso kwereka ko uri umutsinzi ni ikimenyetso kigira kabiri. Abatsinzi bagira ubutwari butangaje imbere y'ibibazo bikomeye. Dawidi yari imbere y'iki kibazo bikomeye, aho abandi bose bahunze, ariko wewe yagize ubutwari imbere y'ikibazo gikomeye. Ikindi kimenyetso kugira gatatu kikwereka intwari. Abatsinzi ntabwo bayoborwa n'ibyo bumva cyangwa ibyo barebesha amaso. Ntabwo bayoborwa n'ibyo bumva cyangwa ibyo barebesha amaso. Dawidi atangiye kubaza ati, bazagororera muntu bate uzica umufilisitiya? Mukuru we Eliyabu yahise amwumva kuko yari mu ngabo za Sawuli. Ku murongo wa 10:28 haravuga ngo, maze Eliyabu mukuru we w'imfura ya se yumvise Dawidi yavugana n'abo bantu, uburakari buramuzabiranya, aramubaza ati, wazanywe n'iki? Mbese bwa butama wabusigiye nde mu butayu? Nzubwibone bwawe n'agasuzuguro ko mu mutima wawe, kuko wazanywe no kureba intambara. Dawidi aramusubiza ati, mbese ngizende aho nta yindi mpamvu? Amutera umugongo yerekera undi, nawe aramubaza bene ibyo. Abantu bamusubiza batyo nk'ubwa mbere bati, umwami uzicyo umuntu azamugororera, azamuha umukobwa we, azamuha ubutunzi bwinshi, ndetse n'inzu ya se izaba mu mudendezo. Eliyabu mukuru wa Dawidi yashatse kumuca intege. Nawe biguca intege ntibibura. Hari n'ibitekerezo biza ukagira bya bivuye kuri Satani biguca intege, ngo ibi ntabyo wabasha, ngo aha ntaho wagera, ngo aho wagera ni aha ngaha, ngo ntushobora kurenza aho ngaho, ngo niba ukora business ngo business yawe izagarukira ku gataro, ngo izagarukira ku 100,000, ngo ntabwo uzaba miliyoneri, ngo ntabwo uzaba miliyarderi. Ibyo ni ibitekerezo bipfuye, ni ibitekerezo bya Satani. Ushobora byose kuko uri muri we warakomeye kuturi mu isi, kandi Yesu Kristo wagukunze niwe ugushoboza ibyo byose. Dawidi yanze gucibwa intege na Eliyabu kuko muri we yari afite Yesu Kristo, yari azi ko Yesu Kristo ari we umushoboza. Ahubwo yaciye amutera umugongo agenda kubaza abandi. Niwabona umuntu uri kuguca intege, umwihorere, umuve iruhande, ugende ubaze abandi. Abandi bazakubwira ingororano zigutegereje imbere yawe, abandi bazakubwira bati, nuko uzagera kuri ibi ngibi. Abo nibo inshuti zawe, nibo ugomba kugira inshuti zawe. Urebe inshuti zawe mugendana, urebe ikigari cyawe, mbese icyo kigari kirakubaka cyangwa nikiguca intege cyangwa nikigusubiza inyuma? Ndetse ndakubwira ngo ubuzima bwawe, uretse nuko buri no mu bitekerezo byawe, uretse nuko biri mu butwari bwawe, n'abo mugendana nabo bara influence ubuzima bwawe. Hari ubwoko bw'abantu bane mu buzima bwawe, harabongereraho dose bongeraho, harabazana umugwiza, harabavanamo mu buzima bwawe, hari n'abasandaza ubuzima bwawe. Those who divide, those who subtract, those who multiply, those who add on. Mu izina rya Yesu Kristo abantu barahari. Uhitemo abongereraho mu buzima bwawe, uhitemo abazana umugwiza mu buzima bwawe, abandi ubihorere, ubatere umugongo nk'uko Dawidi yateye umugongo mukuru we Eliyabu, nubwo yari mukuru we yanze ko bagumana. Iyo uri umutsinzi ntabwo ugomba kumviriza za kritike. Abatsinzi ntibumviriza za kritike, abatsinzi ntibareba ibyo barebesha amaso, abatsinzi bareba ikiri mu mutima wabo, icyo Imana yabashyize mu mutima wabo. Ndetse n'umwami Sawuli yatangiye guca intege Dawidi, ariko Dawidi yaranze gucika intege. Niho yagiye kurwana n'umufilisitiya Goliyati, abandi bose bari batinye abona kumunesha. Ubwa kane abatsinzi bagendera ku by'Imana ivuga, ntabwo bagendera ku byo abana b'abantu bavuga. Ijambo ry'Imana riravuga iki?
nshuti yanjye. Ijambo ry'Imana riravuga ngo sinzaguta sinzaguhana. I will never leave you nor forsake you. Je ne t'abandonnerai point, je ne te délaisserai point. Ntabwo uri wenyine nshuti yanjye. Umenye kuri kumwe n'Imana isumba byose. Mu byo ukora byose umenye kuri kumwe n'Imana isumba byose. Iyo uri kumwe n'Imana isumba byose, ntabwo uri atazaguhagarara imbere. Ntiwumve ibyo abantu bavuga, ntiwumve ibyo wanyuzemo, ushobora kubaka amateka, ugahindura amateka. Amateka ntabwo agomba kuguhindura, ni ugomba guhindura amateka. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nta ntwaro yacuriwe kuturwanya izagira ikidutwara, ngo kandi ururimi rwose ruzahaguruka kukuburanya uzarutsinda. Dutsinze ururimi ruzahaguruka kukuburanya mu izina rya Yesu Kristo. Dutsinze ururimi rwahagurutse kukuburanya mu izina rya Yesu Kristo. Dutesheje agaciro amagambo yose yakuvuzweho mu izina rya Yesu Kristo. Dutesheje agaciro amagambo guca intege yakuvuzweho mu izina rya Yesu Kristo. Uri umutsinzi, uri intwari, ugomba kuzamuka ugakora iby'ubutwari. Nta ntwaro yacuriwe kukurwanya izagira ikigutwara. Nubwo yaba Goliyati uzamutsinda, nta musozi uzahagarara imbere yawe, ngo imisozi izaringanizwa, ngo inzira zitagororotse zizagororwa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Uri umutwe n'uri umurizo, uri uwo hejuru n'uri uwo hasi, urashoboye, uri umutsinzi mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Uri uwa mbere ntabwo uri uwa nyuma. Imana ihabwa icyubahiro, iyakuremye yaguhaye ubushobozi bwose, ukoresha ubushobozi bwose. Imana nayo iri kumwe nawe, izahumugisha imirimo y'amaboko yawe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom.